irashize, n'ubundi amazi arazamuka agenda atwegera kugeza ubwo njyewe nagize ikibazo n'inzu yanjye irasaduka, igice cy'inyuma kiragwa. Noneho habaho gahunda y'uko ubuyobozi bwadukoresheje inama, baravuga ati abaturage bafite ibibazo byatewe n'ibiza, bigaragara ko amazu yabo yasadutse, bigaragara ko amazu yabo arimo asenyuka, aho kugira ngo amazu azabagweho twabashakira amafaranga 30,000 by'ukwezi, ariko bakaguha amezi 3. Batubwira yuko nyuma y'amezi 3 arangiye bazaduha inzu. N'ubundi ku bantu bumva bashobora kuza gusinya kontara y'izo nzu kandi bakemera no kuza guhabwa ayo mafaranga yo kubafasha kugira ngo bashake aho bajya, bagera ku buyobozi bw'akagari, noneho bakabaha amafaranga yo gukodesha, bagasinya n'izo kontara zo kuzahabwa amazu mu Busanza. Icya mbere cyo icyo bazungukiramo, icya mbere bazaba bagiye mu nzu zemewe mu mujyi wa Kigali, kuko urabona aha twari dutuye mu buryo bw'akajagari n'ubucucike, ndetse kandi dutuye mu buryo bugaragaza yuko imiturire yacu isaha n'isaha duteza impanuka. Par rapport nawe urabibona, ngira ngo zimwe mu nzu ziri hano urazibona uko zimeze, ariko uzanagende uzigereranye n'inzu dufite mu Busanza, uzasanga inzu rwose zacu ziri hariya mu Busanza zikomeye, zubatse neza, zubatse ku rwego rwiza. Ari muri urwo rwego rero umuntu wayibamo yaba afite umutekano bitewe n'uko ari mu nzu ikomeye. Ubwo rero ngira ngo umuntu aryamye agasinzira, no kuba imvura yagwa ukagira ubwoba ukavuga uti inzu iri bungwire, ukabyuka cyangwa ufite ubwoba, ni ibintu bibiri bitandukanye. Kuba baravuze bati tubaye tuguha amafaranga yo gukodesha, ariko sinya kontara yo kuzaguha inzu, tuzaguha inzu mu kwezi kwa gatandatu, njye nkaba numva rwose ikintu navuga ko iki ngiki ni umunezero ukomeye, kandi ubyumve kuko ntegereje ko mu kwa gatandatu nzahabwa inzu noneho nziza ikomeye itandukanye n'iyo nari ntuyemo. Nta muntu n'umwe wigeze wisenyera afata umwanzuro wo gukuraho ibikorwa bye atabonye amafaranga yo gukodesha kugira ngo abone aho ajya. Sintekereza rero ko umuntu yaba yamaze gufata amafaranga yo gukodesha ngo nanone yongere ateze ikibazo mu muhanda avuga ko yabuze aho ajya kandi yamaze kuyafata.